nasıl? Vamide kuzi şakas. Gel. Duçim hande tuzi şak. Mama hala gaba babina papa bazı gel. Yego koko baje barazikarika bazireba mukan. Ndisirisha mabone. Bakobwa bako. Kwana ari kuzazigurisha nuba kigikoni. Ubu yazijyanye hehe rero. Ubu ntiyagiye mu kabari. Ariko ubundi yazigurishije niwe waziguze. Azi naziguriye iki. Byarangiye gukwiteraga ndi yaba yabikoraga kadamahoro. Ndeka mwana wa ndeka. Byarangamije arananiye. Arananiye aho bigeze ndananiwe ndanarambiwe. Nagiye ko mbonye mwana mutwaye kwigara kandi ko mbonye yambaye nkabagiye mu rugendo none se ko wabonye ntubabaze wabonye ntari kumwe nabo nyamara wa mugore we uriya mwana bikirumbo niwe uzamugabuye uri ku mwana byarakunaniye ariko ndamuhana muhana iki hari bibu wasanzemo se ariko ntuzi kamaze gukura ntagomba gushaka uko azajya mu rwe cyakoze ariko umundi wita kuki minani ni umugabo wubatse anjyaniye ho mwana ariko minani ararengana se yafitanye gahunda eh Reka nuko waje uvuga nabi mpa nakubwira. Mbwira mbwira. Ariko ntugakabye gufuhira umukobwa wawe. Hari umukobwa nshuti ya Soranje. Uwo mwirwanira. Mhm. Baraza gufata irembo niho Soranje naje. Hanyuma se Minani mbonye. Nyine Minani ni mukuru wa muhungu za gufata irembo. Niho kwa nyina wabirusatira. Eh, naba ari ibyo naho ubundi ari gusubiraho yiriwe. Ah! Nabanje kureba uko wigira. Reka tugomba kwitondera ibyo bana bakobwa buragoye. Mukobwa mwiza kawe rero nsubuza. Ndabona neza cyagiye wankuye imbaga. Ndagusaba ko ushaka ko turi kumwe se. Sako kubonye basi. Kandi kaburiye. Ndishimye kuba nukuri turi kumwe uzi ukuntu buriya buri munsi najyaga ninyuza ari iwanyu kugira ngo nkunde nkurebe gusa ni ukuri kuba uri aha ngaha umva ni ibyaha niba bavuga inzozi zibaye impamo hano ko ari mu rugo rw'abantu bagiye umva ni aha ngaha ni iwanyu ntugire ikibazo wisanzure hano uzi ukuntu wayita ibushije rero nta kibazo rwose humura ahubwo banyicaye ku bibero tuganire uyicaye ho neza ariko mana zi gutetesha se nibwo gutetesha nzagutetesha ku buryo ari rwabona icyana kinyoni kuko ni igiteta cyangwa icyana kingari nzagutetesha umenye nk'icyana kingari cyangwa icyana kinyoni yesu ureba ntacyo nazagukorera Thank you.
umuntu we nkaraba amazi ashyushye ndi umushyitsi nitumara kubana nibirenge azabyoza pe ako se koko papa ibyo bintu urimo urabitwara ubijyana ariko ishyana cya ariko zihenya kupu uruwanyoko Ce rigoase! Vine vânzări asta. Vine vino vânzări. Vine de rigoase. Nii matura, nii matura. Unii onge vânzări. Ei, vânzări. Sîi bine nii virega. Nii muri mani. Eu sunt zavizan. Cu cine bine anje genaui? Ei, cu naui. Ei, cu mis. Nuno wamenye ibyo baturanye aho bigeze. Kwanza se kandi ko duturanye na benshi. Kwangamije, si bo bahora muri byacitse. Byagenze bite se kandi kutayoberwa makuru. Ngamije yataya na Mariya. Kandi yagiye nta kintu akimwe asize mu nzu. Byabaye ryarise kandi ugwasanga nta kintu wabafashije. Hashize iminsi biragiye. Wagiye kwinjira umupfakazi ikigomi iyo. Naho kumufasha. Ubwo se ntamufashije nazavuga iki imbere y'Imana. Ubundi sengamije uretse kuba hotel ari kindi yarabamari nubwo yagiye abasahuye ntabwo azahora kuba rubebe ese ubundi sheri uhafasha na Maria mu myigire y'abana nubwo natwe turabakene ariko twe dufite ibiryo ntabwo abana bajya kwiga batariye cyangwa ngo baburare tubifite Niko muko washimye ubushitse ariko nagare cyane Use nisanga hige na gutegerereje He mama papa ari umba nkubwire Uramenye ntumuhingukiriza hano waruri kuko namubeshye Mama ngo wamubeshye Umubeshye nyine Ho mubeshye cyo tutaza kunyura ngose Umva iso yariye karungu yabukubonanye na Minani Urukumva namuheke ko watahanye ubukwe na Minani bwa murumo nawe mwirwanira umva rero mubwire ntumvemo mama nago nguva amahubwo wakoze cyahungurira agafanta yego mwana wa urakoze rata ureke so uwanga kuva ku rungo rwo ureba mama akajye kwiyambara none nse nkweke ngaho gemba Zahniza mukobwa wanjye. Deo. Gabira ari he? Wanagiye kwa hanyure. Genda umubwire aze mbwire icyo akora. Thank you.
koko ngabe wari wagiye nagiye kwa nyogo gukora iki tambo kucaniriri ya nkono ngiye gukura imyumba cyo kugereka Perezi yosuka. Teo merezi umufuka. Deo. Karama. Genda kwa hanyurwa imfuru bafashe kwahirira inka. Umwana wabo ntahari. Sawe nuwa hehe kandi. Nuwa mugoro sigaye ubana na ngamije. Urakubiswe rero. Umva ko na Maria nitonda.